Haleluya. Yesu ashimwe. Dushimye Imana iduhaye umwanya mwiza kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Turebere hamwe imirongo yadufashije mu cyo twasomye none. Uyu munsi twasomye ibitabo cya Ezekiyeli ibice 45, igice cya 46. Dusoma no muri Luka igice cya mbere. Imana iduhane umugisha. Iki gitabo cya Luka twasanzemo amagambo menshi kandi meza, ariko turafatamo umurongo umwe wo kuzirikana, ari nawo turi buvugeho, turi bugarukeho cyane. Ni umurongo wa 37 uravuga ngo, kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere, Imana ishimwe. Muri iki gitabo cya Luka tubonamo inkuru z'umuntu witwa Zakariya wari umutambyi n'umugore we Elizabeti. Bibiliya itubwira ko bari abakiranutsi, ariko ntabwo bagiraga umwana, kuko Elizabeti yari ingumba. Bari bakuze, niko Bibiliya yatubwiye, ngo bari bageze mu zabukuru. Birashoboka ko batari bagifite ibyiringiro byo kuzabona umwana, ariko igihe cya Zakariya kigeze cyo kujya gukora umurimo w'Imana, kuko ari umutambyi, bakoze ubufindo nk'uko byakorwaga, basangana igihe cyo kujya gutanga ibitambo cyo kosa imibavu, ajya mu rusengero gukora uwo murimo wo kosa imibavu. Icyo gihe iyo byabaga bimeze gutyo ngo rubanda basengeraga hanze, agezemo Umwami Imana aramugenderera, amuganiriza ukuntu azabyara umwana w'umuhungu, ko azamwita Yohana. Ariko Zakariya yibaza aho bizaca, niko natekereje, aravuga ati se bizagenda gute ko tukuze. Marayika Gaburiyeli aramubwira ati, ndi Marayika Gaburiyeli uri imbere y'Umwami Imana, nari ngutumyeho, ariko uko utemeye ibyo uvuze urahinduka ikiragi. Nuko Zakariya asohoka aca amarenga, kandi rubanda rutangazwa n'igihe hamaze ataraza, bamenya yuko yagenderewe n'Umwami Imana. Imana ishimwe. Haleluya. Na rubanda rujya rumenya yuko twasuwe n'Imana iyo yatugendereye. Nuko na Mariya aza gusurwa na Marayika, amubwira ko azasama inda akabyara umwana w'umuhungu, ariko amubwira n'inkuru zo kwa Elizabeti na Zakariya, amubwira ko nabo bazabyara umwana w'umuhungu, ndetse ubwo ngubwo Elizabeti yari atwite indi igeze mu mezi 6. Naho rero Marayika yabwiye iryo jambo Mariya, iryo jambo nabwiye tubiganireho kandi tuzirikana none, rivuga ngo kuko nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Amubwira ko Elizabeti atwite, amubwira iryo jambo ngo kuko nta jambo Imana ivuga ngo rihere, Imana ishimwe. Nanjye nkuzaniye inkuru nziza mwene data. Birashoboka ko unaniwe, birashoboka ko urushye, iyo witegereje ibyo Imana yavuze ntabwo ubona inzira bizacamo, ntabwo ubona uko bizagenda. Ariko ndakwibutsa ko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Komera, wicogore, wicike intege. Ibyo Imana yakubwiye izabisohoresha umwete wayo, ntabwo itira imbaraga, ntabwo itira amaboko kugira ngo ibikore, ahubwo iyo igihe kigeze irategeka byose bikayumvira. Mu gihe cyo guhumbya no guhumbura, Imana ikora imirimo ikomeye, ukibaza uko bigenze, nawe izakugirira neza, izakugarukaho ikugirire neza, ineza yayo ibonesha amaso, ufatanye n'abera b'Imana gushima, unezerwe, wibagirwe iyo miruho n'ingorane wahuye nazo, kuko ijambo Imana ivuze irarikurikirana ikarisohoza, kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Nuko komera, wicogora, ucike intege. Ibyo Imana yavuze byose bizasohora, ibyo yakubwiye se bizasohora, ibyo wizeye mu ijambo ry'Imana uzayibonesha amaso yawe, kandi uzashima Imana. Ntucogore, wishidikanya ku mvugo y'Imana, ibyo Imana ivuze irabikora, irabisohoza, ifite ubwo bubasha, ifite ubwo butware. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Ndagukomeje mu izina rya Yesu, gusubijemo intege nkubwira ngo ibyo Imana yakubwiye izabisohoza. Ubitegereze wihanganye, kuko nta jambo Imana ivuga ngo rihere.